abagore babahaye intebe aho kwicaraho bayihagararaho nibyo bashakaga kuvuga urumva rero nibyo bimporesha umusazi ufite uburwayi bwo mu mutwe abantu baramushungera cyane cyane umushyashya yo yagize ibyago cyambura imyenda bose barawururana n'abari mu nzu ati muze murebe niko kamere muntu imeze ngira ngo rero tuba tuje gushungera c'est pas kureba no gushungera uzanarebe nshobora kuza teo nkicara hano umuntu bashobora gusheringa nka kino kiganiro cyanjye nibakeye ashobora ati umva yuyu uzikuye twiganye uzikuye dusengana uzikuziko kuko ari ibintu wenda biri positive ntibirimo ibintu by'amabanga atari yiteguye kumva ariko nje hano nkatanya nka kubyita umugabo wanjye atuzi ibintu yankoreye ati ibi nibi buri muntu atumva wayuyu inkuru barayisheringa buri muntu uziho atibuka disi mu bukwe buri muntu uziho n'agahinja n'akana gato kataramenya ubwenge noneho mpite ngaruka no kubyara indi bigera ku bantu tuvukaho bibe bigeze ku ishuri ry'umwana wanjye ati reba mama wa wundi yaba ari mu bukati uriya muntu bahaye kadoninde ati ni masenge atumva uzi ko wa muntu wavuze bya bindi ari nyirasenge wa kanaka nuko bigenda bikururana bikamera gutyo impamvu yo kubireba nta kindi ni ugushungera dukunda gushungera bakumva abagore bari kutwubaka nyine tugomba kwitinyuka ukavuga imbere y'abantu abagore kuki mutavuga twebwe abanyamakuru uri ku muntu n'abagore ariko kuki mutavuga abagore kuki mutavuga ampaye inkuka mwigisha kuvuga ejo ukazumva ibyo yavuze mana wo kumva mubyitsi sinagaribe nari nakubyiye kuvuga ugasanga rero arashaka nawe kugaragaza ko yitinyuye ariko yatinyutse iki nicyaje kuvuga andukana na babandi babeshya ababona ishuwa deal bamaze kugeza benshi ku nzozi zabo aya mahirwe mboneka rimwe nta gucike ubushobora kubona akazi cyangwa kuminuriza byoroshye mu bihugu nka Canada na Amerika ubifashijwemo na New Travels izi nzobere zigufasha kandi kubona visa inguzanyo yo kwiga no kubona amashuri meza muri Amerika n'Uburayi si bigusa kugushaka no gutembera kubona akazi no gukora business byose babikugiramo neza kugeza ubonye visa kabye inzozi zawe zibimpamo hamwe na New Travels ku bindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri nimero ubona kuri ekara yawe New Travels amahirwe yawe kuri inshuro ari imbere yawe Kabyinzozi zawe ubumwe muri miliyoni 75 z'abantu basura ubufaransa buri mwaka bakaryoherwa n'ibyiza nyaburanga mu mijyi yawe iteye amabengeza irimo yegereye inyanja niteretse mu misozi miremire iryoheye ijisho aya mahirwe agenewe abanyarwanda ntagucike nawe uryoherwe n'iki gihugu gifatwa nk'umurwa mukuru w'ibigezweho ku isi yose ubu Kirabo France irimo gufasha abageni bifuza gukorera ukwezi kwa buki mu Bufaransa bakahubakira amateka zaho riteka mu mitima yabo ikaze kandi kubashaka kujya mu rugendo rutagatifu bagasura ingoro ya Notre Dame de Lourdes n'indi mijyi ya Bikira Mariya abifuza kwizihiza isabukuru y'ubukwe bwabo kimwe n'abandi bashaka kongera ibirungo mu rukundo rwabo bose bafashwa bakanoroherezwa n'izi nzobere za Kirabo France zibakorera byose kugeza mubonye visa ukeneye ibindi bisobanuro wakurikira Kirabo France ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kuri ekara yawe Kirabo France ton plus beau cadeau ibihe byiza kuri mwese mukurikiye ukwezi TV mudukurikiye muri mu Rwanda hirya no hino n'abadukurikiye bari mu mahanga mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi uyu munsi turi kumwe na Mukazayire yuyu ntabwo ari ubwa mbere tuganiriye twese kuganira dukunda kuganira ku ngingo zitaho zihuriye n'imyitwarire muri sosiyete cya bintu biri social ry'ubuhugu bivuga mu kinyarwanda ariko nibyo ngibyo ni umunyamakuru ni umuyobozi w'ikinyamakuru ubumwe nagira YouTube channel ubumwe News TV hanyuma uyu munsi nshaka tuganira ntihabindi byita ingeso ntihabindi byita imico abagore benshi muri iyi minsi bajya ku mbuga nkoranyambaga harabona hari buvugeho harabashyiraho ibikabije harabivugira ko bakora uburaya abo sindi bubavugeho ndavuga baba mu biyubashye bamo tubona bambaye neza tubona ari abakristu tubona batanga ubuhamya bw'ukuntu bakijijwe tubona batanga ubuhamya bw'ukuntu babayeho neza ubatuje ariko bakavuga ibijyanye n'amabanga y'abagabo babo umugabo yankoreraga ibi ngibi umugabo dukoze ubukwe yatangiye kunca inyuma ku munsi wa mbere n'ibindi bintu nk'ibyo ngibyo mbere na mbere kumenya ukuri kwabyo n'ibi by'abavuga ari ukuri ni kimwe ariko se muri sosiyete bitwaye iki ese bifashe iki byangiza iki iyo uhaye ikaze murakoze cyane Theo ndabasuhuje n'abandi mwese mukurikira Quest TV insanganyamatsiko Theo yatuzaniye none irakomeye ariko nabwo ishobora kuba idakomeye cyane kuko
nibyo tuzi nibwo buzima dusigaye tubamo barabitumenyereje dusigaye tubibona kenshi ngo bitwaye iki vuze gute harya te o bitwaye iki bimaze iki ubwo mpere kucyo bimaze yego kuko abenshi banabikora baba bazi bavuga ko bibaruhura yes nicyo nari ngiye guheraho ngo abenshi bavuga ko kibaruhura ariko ku giti cyanye ntekereza ko kinabarushyaho aho kubaruhura kubera ko nk'ubushobozi mfite ikindi nizeho ibintu bya trauma healing mfite ubumenyi mfite certificate ndabikora cyane nkorana n'umuryango witwa healing and rebuilding our communities bivuze ngo si common sense gusa ahubwo mfiteho n'ubumenyi kuko biriya bintu umuntu avuga yaba gutanga ubuhamya bw'uko yabayeho cyangwa akeneye gukira bigira aho bivugirwa bikanagira uwo bibwirwa bivuze ngo muri iyo side ntagariyo ntago nuko ahubwo babantu benshi batagaruka ngo batubwire ngo narushye kurushaho kuko ushobora kuza wibaza ko waruje kuruhuka ariko wavuga ikintu ukakivugiraho utakagombaga kukivugira ukakanekibwira abantu utagombaga kukibwira bikarangira ahubwo urushye kurenza uko wari umeze rero kuri ubwo ikintu kimaze kuri icyo cya mbere cyo ntacyo numvaho cy'uko uwo muntu ku giti cye hari icyo bimumarira umuhamya bw'umwe nzi wabimbwiye yatanze ubuhamya buri mu buzima bwe bwite hanyuma yacuruzaga mu isoko rimwe muri hano mu mujyi wa Kigali akajya abona abantu benshi baramusanga ari benshi akagira ngo n'abakiriya so ukareba tuvuge ko acuruza imboga akabona n'uje ugiye muri kenke uri mu iryo soko n'ugiye bose baramurangarira akagira ngo n'abakiriya ngo ni wa wundi ngo niwe yewe ngo ureba ngo niwe ku buryo byaje kurangira ako kazi kamunaniye kubera buri gihe ahora kwiyo pressure yuko nose bamumenye kandi uburyo bamumenyemo bahora bibaza iby'ubuzima bwe bwite nibyo nakubwiraga njyewe ntabwo ngira amahirwe abantu tuziranye directly ku buryo nza nkakubaza CTO byagenze gute urumva ubu wiyumva gute mbabona kuriya ntawe nzi ku buryo twahura ariko urumva wowe uramuzi byanze bikunze ntabwo byaba ari ukuruhuka ntibishoboka niyo mpamvu n'aba bantu bafasha abafite aba baganga abafasha mu bijyanye n'imitekerereze abafite ahantu habugenewe akorera hafite na criteria hagomba kuba hujure kugira ngo umuntu agusange kugira ngo ntagende arushye kurusha uko yaje agusanga rero icyo cyo ni wrong one ntabwo ushobora kuza kuri YouTube ku mbuga nkoranyambaga mu binyamakuru binini ngo uri kuvugana abaye ibi n'ibi utegereje gukira icyo cyo ntibishoboka noneho tuve ku muntu umwe runaka tujye n'abandi bafitanye isano bamukomokaho ibyo ni ibintu bya affectinga n'abana bawe n'umugabo wawe n'abanyogusenge n'abapasiteri bawe n'abakolegues nkatwe nk'ubonye wowe ndibaza wowe nkate umbonye ngewe uyu nicaye hariya natangiye kuvuga avuga uti oya uyu yangisha inama wenda ntabwo nari kumugira inama yo kubikora kuri rero nibyo numva kuri iyo side ntabwo birimo rwose wenda mbere yuko tuza gukomeza tureba ku izo ngaruka kugira ngo upresize tuvuge ngo ku bandi bantu byangiza gute ko mufitanye isano muri community ariko mbere na mbere abanza nkibaza ngo kubwa utekereza ari iyihe mpamvu ituma abantu basigaye babikora ku kigero cyo hejuru ni ukutasobanukirwa ingaruka zabyo iya mbere ni ibyo harimo ubujiji urumva abantu nivuga ubujiji uransobanurira neza abenshi babikora mbona bajijutse impamvu ngiye kuvuga ubujiji uburyo bwise banambabarira ariko reka musobanure ibi bintu by'imbuga nkoranyambaga mu Rwanda ni bishyashya umugore arabona ngewe uyu ndi kuvuga ntabwo yitondera kumva ibyo ndi kuvuga kugira ngo avuge ngo uziko nanjye natangaza iki uziko nanjye najya hariya nkagaragara bya bindi batwitamo hari abantu bajya bavuga ngo niba ngo uburinganire ngo batubye kuringanira ngo n'abagabo ngo niba turabarenga ngo niba turabarenga se rimwe numvise mu mahugurwa amwe agenewe abanyamakuru ku bijyanye no gukora inkuru zijyanye n'uburinganire harimo ngo teme ivuga ngo abagore babahaye intebe aho kwicara aho bayihagarara nicyo nashakaga urumva rero nibyo bibi abantu mbere bacyemera icyo tewe ni indi topic nabisobanura ariko yaba ari indi topic iki kintu kiranajyana n'uko bavuga bati abagore bahawe ijambo ahubwo barikoresha bate
ubwisanzure nabwo bwitangaza amakuru nta nubwo ibintu binagize icyaha kuba wagenda ukabivuga ariko turi kureba mu bintu biboneye ese biraboneye ese birakwiye ese birubaka yego oya nibyo nyine nibyo rwose nagutandukire nta nubwo ari indi topic nibyo badushishikarije kuvuga kwiyubakamo icyo kizere ko naza mbere akamera gutya nkavuga ariko harimo abagore bamwe batazi ibyo turi buvuge niba uje imbere ya kamera hano nibyo nyambwira abantu menye isi uri kubwira abanyarwanda turi miliyoni 13 zirengaho gira gato ufate n'abarundi bumva ikinyarwanda 100% n'abanyekongo n'abandi bizi ikinyarwanda gutya abandi banyamahanga bizi ikinyarwanda wumve se babo bantu bose byari ngombwa ko bumva ibyo uvuga niba icyuje kubabwira niba wumva nta kintu uri buvuge kizima kuko ibyo ni ubuzima bwa muntu ni private life babyita gute ubuzima bwihariye ubuzima bwite bwite bw'umuntu yes ntabwo rero buri muntu wese agomba kumenya ubuzima bwe harimo abantu bitiranya niyo mpamvu aba bagore bacu tugomba kubabwira tewo nubona ubunicaranye nawe twenyine turi hano muri no sale nziza hari igihe ubanza atangira kuvuga cyeka ko ari wenyine ari kubwira akavuga ati ndi kubwira tewo uko turi kuganira tewo akavuga ati ninge nawe nta nuwa gatatu hari nta nuwa kane akibeshya wenda ngo ni tewo ndi kubwira nge niko mbikeka kuko wowe nshobora kukubwira ibintu nka nakubyiti tewo bidusigaremo twembe wenda n'amabanga ntibyari ngombwa ko mbikubwira bikarekera aho ngaho noneho abo bagore sinzi ko baba bazi ibyo barimo rero nicyo cyakinda abagore tugomba kumenya kuri kamera tuze pe ariko nicyo uje kuvuga ubuzima bwawe bungumane niba wumva byakuremereye baba niwe numvaga nenda guturika turaza tukanarira ngo numvaga ngo uyu munsi utarenga ntabivuze shaka umuntu ubibwira niba koko ari nabyo ntabwo ibyo bintu bijya guturumbuka bikujyana kuri kamera ngo ujye kubwira isi yose udafite na control rero nicyo ngicyo navugagaho nicyo nise ubujije yo kutamenya icyo uvuga mu gihe ukivuga nabo ukibwira kubera iki dukunda kubireba cyane se egoko nyine nuzi ukuntu abantu bakunda gushungera ni umugani w'ikinyarwanda ngiye nkoresha umusazi ufite uburwayi bwo mu mutwe abantu baramushungera cyane cyane umushyashya yo yagize ibyago acyambura imyenda bose barawururana n'abari mu nzu ati muze murebe niko kamere muntu imeze ngira ngo rero tuba tuje gushungera sepa kureba ni ugushungera uzanarebe nshobora kuza tewo nkicara hano umuntu bashobora gusharinga nka kino kiganiro cyanjye ni bakeye ashobora ati umva yuyu uzi ko uyu twiganye uzi ko dusengana uzi ko uziko kuko ari ibintu wenda biri positive ntibirimo ibintu by'amabanga atari yiteguye kumva ariko nje hano nkatanya nkakubyita umugabo wanjye atuzi ibintu yankoreye ati ibi nibi buri muntu atumva wayuyu inkuru barayisharinga buri muntu uziho atibuka disi mu bukwe buri muntu uziho n'agahinja n'akana gato kataramenya ubwenge noneho mpite ngaruka no kubyanda bigera ku bantu tuvukaho bibe bigeze ku ishuri ry'umwana wanjye ati reba mama wa wundi yaba ari mu bukwe ati uriya muntu bahaye kado ninde ati ni masenge atumva uzi ko wa muntu wavuze bya bindi ari nyirasenge wa kanaka nuko bigenda bikururana bikamera gutyo impamvu yo kubireba nta kindi ni ugushungera dukunda gushungera hano mu nzu ndi kumva hariya muri gusenga cyangwa muri mwicaye mu kagoroba k'abagiye muri kuganira ukuntu bubaka uburyo bakoropa uburyo wenda bakora ikibina sinshobora kuza kureba mu idirishya ngo mbarunguruke ako numvise ngo yakubita ngo yego kopana yanjye n'abari baryamye baraza bakajya kureba ni ugushungera rero aba bantu wigeze kuvuga uti ntabwo wenda ndabona baza ngo babimbwire ariko utekereza ute imiryango cyane cyane abantu bakuru kubera ko abana bo bagirwaho ingaruka ariko ntibahite babimenya kuko nk'uko uri kubivuga umwana wawe ahawe video n'umwana bigana abantu basigaye bakoresha ikoranabuhanga ku kigero kiri hejuru bamubwira bati dore mama wawe ibyo ari kuvuga kuri papa wawe ese kuko nibyo yaramukubitaga ese kuko yatangiye kumuca inyuma y'umwaka umwe babanye umwana rimwe rimwe atanabizi atanazi aho byerekera wenda atari n'ukuri kuko ntabwo ntekereza ko byose biba ari ukuri ariko umuntu akibaza ngo wa wundi uri responsable nk'umugabo kuko ntabwo akenshi tubona aba bagabo bagaruka ngo basobanure bati byagenze gutya na gutya kandi akenshi inkuru yose uzumva y'uruhande rumwe uzamenye ko wumvise urundi ruhande watungurwa cyane cyane rwose kuba kenshi bikunda kugaragara ku bagore ntitubona abagabo bagaruka bavuga bati aha yarabeshye ni ukubera iki
icya mbere aba bagabo nkunda societe ko ibasubiriza uzarebe hahandi muri comment abantu turabasubiriza atubasuje kuvuga iki hari uje no kuza wete utanze ugahitandika ngo umugore ngo ndamuzi ngo nange twararyamanye gatano mbese abantu baraza kuko twaje kubashungera nta muntu byishimiye ari kubireba arakirangiza ikiganiro cyangwa no kugisubiramo kabiri ariko mu byukuri ari kwishyira nko mu mwanya akavuga ati tuvuge ko niyo byaba rukuri ubundi byari ngombwa ko aza kubitubwira bitumari iki agasubiriza muri wa mwanya wa mugabo bivuze ngo iki abagabo ari proverbe bivuga ngo repose les imbéciles par le silence agaceceka cyane ko ababonye hari ututero bamusubirije bikaba nk'agatogo noneho bikaba gatogo umugabo akicecekera cyane ko ngenda nabakunda ndanaba respecting ape teo nange ndi umugabo nkabona umugore twabanye cyangwa tukibana cyangwa twaratandukanye ukaza muri yo angle aho sinagaruka kwisobanura kuko nubundi niyo yaza naho gatangira kwiregura buri wese afata ibyo afashe afata ibyo afashe nisho uje nibwo ujya wumva kuri izi mbuga nkoranya ngo rebe ko nukinareba ngo ubundi ngo kireba ngo nkicyabikora ngo ubundi gifite ubugome muri cyo niyo yajya bishora kuba kuri cyangwa yavuga yitonze nka gutya ngo shango cyaramubeshye ngo uyu mugabo ngo nuko nareba ngo ni umuntu mwiza none ukumva nubundi aba babazi byanyu baba babizi abigumana gutyo ibyo uje kuvuga kuri kamera hano ntacyo bimuhinduraho niba ari abantu bari basanzwe bakuze muzima busanzwe gufata atyo niba wavuga ukagira uti ni hahandi birangiriraho rero nanjye ndi umugabo ntabwo naza kuvuga ni nabyo nakubwiye kenshi abantu societe babirebye bavugira kenshi wa mugabo kuko yishyira mu mwanya we noneho bikaba byiza kuba atafite version yawe ngo atangire kuyanaliza noneho ubwo byose bakabishyira kuri uwo mugore ubizanye hanze nibwo ujya wumva ngo ibyo se bimaze iki undi ati ninde utakuzi ati umugabo wawe ari hehe nibwo wumva ati uzajye gushaka n'umugabo mu mutuzanire kugira ngo twiyumvire biracitse abagabo bariyangira ngira ngo akenshi ubanza babageraho bakiyangira muzatubwire mwebwe se ubundi abagabo mubageraho utanga ntibabageraho simbizi n'icyo urumva simbizi ariko kota abagabo bafata yo kwicecekera ni nziza cyane nanjye niyo nakora ubundi se guki bikorwa n'abagore amabanga y'urugo ngewe nemera ko nta abagore atari babi n'abagabo si babi kuko buri wese wamwanariza uko nta bagore bose si kimwe n'abagabo bose si kimwe n'impamvu sinkunda ubavugira muri rusange ubwo ngo abagore ni babi abagore n'abagome abagabo n'abagome abagabo nta rukundo ibyo sinjya mbyemera rusange kuko kugeneraliza uvuga uwo wabonye nivuze ngo abagabo benshi bangahe ugereranyije n'abangahe gusa nkibaza ni ko abagore bahari baguye muri sosiyete ko abagabo bahari baguye muri sosiyete kuko ikintu cyo kujya kuvuga amabanga y'urugo amabanga y'ibyo wakorewe n'uwo mwashakanye reka navuge ku bijyanye n'ubuhamya bwita yuko ari ubw'iyobokamana naryamanye n'abagabo 300 nyuma narakijijwe muryamana mwari mwihishe unakizwa ntekereza ko gukizwa ari byo mu mutima ariko ukaza kuba ngo narakijijwe nyuma yo kuryamana n'abagabo 300 kuki bigomba gukorwa n'abakobwa ntabwo bivuze ko abagabo hatari abasambana bakagera bakabireka kuki iyo batahita baza ngo bajye kuri kamera babivuge kuki bikunda gukorwa n'abagore nshobora gutekereza muri ubu buryo bungahe abagore ubanza dukunda guhurura mu bintu bishyashya bije abagore ubasanga muntu ujya gushinga urusengero hariya nuvuze akagoma haraza abagore benshi kurusha abagabo niba arishya kugiye kushinga ugahamagara haraza abagore benshi hari ukuntu ubanza abagore muri kamere yacu dukunda guhurura icyo kikaza impamvu mbyise guhurura ibi bintu bya social media navuze ko ari bishyashya yabonye tunahondo kwa kana kuzi ko yavuze ati uriya muntu ndamuzi siramu uriya muntu ndamuzi ari kumureba abonye abantu 3-4-5 nabo baje kuri kamera ku buryo afata telefone akamureba ati kuki ngiye ntajyayo ntabwo arebye niki yavuze niki avuze niki akoze ukaza gusa noneho wowe ukiyumvisha ko icyo uri bujye gukora wenda ufite kizimutanga ni ugutanga ubuzima bwawe kwimena inda ugahita nta bundi bwenge ntaki ikindi kintu gihari teo biragurisha ibi bintu nyine kugurisha bizana abantu benshi kuko wabivuze twese turahurura tukaza kubireba ariko najya nkubwira abagore ko tuba duhuruye ntabwo ari ukubya presiya ngo turi kubireba turi kubikunda weya naranavuze nti izi mbuga nkoranyambaga ni nziza ashobora gukata akantu kangana gutya hahandi wavuze
akatavugo aho arashimbogwa eh aho arashimbogwa vuze ibitangaza umuntu yifuza kuba kuza kumva ari kukwihakana twese tukagasangiza abantu bivuze ngo iki twahuruye ba bantu rero bakora kuri YouTube bafite bamwe muri bo bafite umwanya free time baha buri muntu niyo mwamuhamagara muri batanu ku munsi araza kuko bimwinjiriza amafaranga kandi naba bantu barahari noneho bigatuma harimo cyakintu kitwubujije indongera nkigarure bakumva abagore bari kutwubaka nyine tugomba kwitinyuka ukavuga imbere y'abantu abagore kuki mutavuga twebwe abanyamakuru uri ku muntu w'abagore ariko kuki mutavuga abagore kuki mutavuga ampaye inkuka mwigisha kuvuga ejo ukazumva ibyo yavuze mana wo kumva mu giti sinagaribe nari nakubyiye kuvuga ugasanga rero arashaka nayo kugaragaza ko yitinyuye eh ariko yatinyutse iki nicyaje kuvuga harimo ikindi cya kabiri harimo kuza gusabiriza ngo babaha amafaranga narabyumvise ngo babaha amafaranga kuri ya none amara kuvuga nkavuga uti ndababaye umugabo yantanya abana batanu yanyanduje imyanya y'ibanga yangira rivama amaraso ubusindya sinicara neza bagashiraho nimero burya ngo hari abantu babaha amafaranga n'abandi bafite ama YouTube channels nawo hari abo bayaha akamuha amafaranga kugeze mu kiganiro kuko ari bwinjize menshi kurusha yo yamuhaye bakabikora gutyo ariko rero nkibaza ayo mafaranga bari kuyaguha ko nta buzima ufite urayamarisha iki rero nicyo kintu abagabo bagira maîtrise de soi kuturenza eh ku buryo ashobora kuba nashiraje hano ashobora kuvuga abantu bose akavuga uti mana yanjye mbega umugabo ni nayo mpamvu uzareba umugabo waje kuri kamera akaba yavuga baravuga ati sha uriya mugabo yarashize eh kubera ko biri ni ibintu bitamenyerewe naho abagore bo kubera ko tumaze kubigira ingeso buri wese araza kume akureba guri niyo mpamvu rero numva abagore izo elemarizo nagerageza kumva arizo zatera ibi bintu dufite amahuriro y'abagore dufite ministeri nkamije prof yita ku muryango kandi basobanuye ko ibintu byangiza umuryango mu buryo bugari kureba abana gukomokaho sosiyete muri rusange ninde muntu uzakomera kumanga ibintu bigabanuke kubera ko nukujya kubiganiraho uyu munsi nuko bimaze kugaragara yuko ari ikibazo numva buri wese yajya ku ruhembe akarwanya bino bintu cyane nk'iyo ministeri y'abagore amahuriro ministeri y'umuryango hakajya aya mahuriro y'abagore no mu nsengero cyane cyane kuko aba bantu akenshi baca muri iki kintu ngo jyo gukizwa narakijijwe n'ubuhamya ndi gutangira ndibuka mu matorero nabwo hari itorero ntavuze cyane byari biri too much icyo gihe ariko babigaragaza ko ari ubujije bageraho babwira abantu ati mbere yo kuza gushima mu rusengero ujye unyura kwa pasiteri muri bihoye uze kumbwira nicyo uri bushime kuko icyo gihe bakoraga naga ibitangaza teo akaza akavuga nk'ibyo kuri YouTube kandi naho hari muri rusange urumva ari public space akaza ngo urumva ndashima imana mana yanjye maze gatatu ntakubitwa umugabo yajyaga gica kanzanira ho umugore nkarara mutekera kaminkoni gutyo ngo ari gushima imana basanga ni ikibazo ariko ubu byaragabanutse ntibikimeze gutyo rero mu rusengero icyo bakacyatura gutyo mukanwa sengero mu misigiti bakabwira abagore atabagore bakabyumva ko ari cya n'Imana Imana se iba kuri YouTube Imana iba ku karubanda se ko niyo tujye gusenga twiherera niba wumva wakije gushaka kubibwira Imana uza kubivugira ku karubanda genda babigigishe urusengero rufite akamaro kanini n'uruhare runini cyane ikindi nyine ni mu miryango urumva abanyarwanda ari ukuntu duteye ducecetse wangi ikintu ntuhita ukigaragaza urumva ubwo aravuga tukajya tumuryanira n'inzara yamuze ati yewe wabonye kanaka wamuhaye n'akalink ariko ntashobora kuza twicare tumugaye kuko harimo nabo tubona bamaze kuba abastari none araza yabonye fiance arabivuga ejo yamwanze abivuge ejo bundi yamukubisa abivuge gutyo gutyo nibura wanabikoze rimwe dushaka kugaruka kuko haba hari namahirwe teo niba naravuze wawe nkavuga ibitari byo nshobora kujya ku yindi basi niba wowe wananyimye kugaruka kwivuguruza ugakora nk'ibindi basi usa n'uwigarura
usa n'uwigarura kugira ngo ngere uwo muntu muzima kuko baba bagize ikibazo cyane baba bangiritse rero numva buri bantu yaba mu muryango yaba mu rusengero cyane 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 hanyuma ni imiryango amahuriro y'abagore bose tukagerageza tukabivuga tubipointa tukavuga ikintu mu izina ryacyo nari maze iminsi ubu none ngete wo numva uruhare mfite nshobora kuzajya mvuga ikintu mu izina umuntu yavuga nkaza nkuvuga ntyo tewe ibi bintu wavuze ABCD ntabwo ari byo nibwo numvaga ko kujya ngo bidaca hejuru ubyumve neza we mu mazina yawe rero ni byiza ko twabikora no mu muryango tukabigaragaza abantu bakumva bari bakumva ibyo gomba kuvuga n'ibyo atagomba kuvuga hari ikindi kintu cy'uko hari umwe uherutse kumbwira ko umugore yamubwiye atari kuzi n'ikindi ubu nagenda nkakwanika nkatanga ikiganiro nkakuvuga ibyo ibiri byo nibitari byo icyo cyumva gute cyo kumva ko ari platform umugore abikangisha umugabo atireka nkubwire nzajya kuri YouTube channel yivuga izina ngende nkwanike nkwambi kubusa ari kwamwibwira bivuga ngo uwo ntago ndi bugiteka ari ubujiji bwo kutamenya ingaruka z'ibyo giye gukora kukazi kagiye kwambika umuntu busa kwambika umuntu busa nuko umwandagaza bivuga ngo harimo ubugome ariko harimo n'ubushake bwo kubikora icyo harimo bya bindi hajya babyita gute kuzibanganya ibimenyetso urumva kwa kundi uvuga uti uyu muntu dufitanye ibibazo ibintu nibijya kukarubanda biragaragara ko ari njye munyamabi reka mutanguranwe noneho mutobere nyine mugire gutya ni nacyo kiba cyiza ntabwo umuntu ushobora kumujajinga kukina atavuze babagabo uragenda akabivuga hari ari kuba wiyambitse ubusa kumurusha niko kuri guhari waba ari ukuri waba wabishimbye uba wiyambitse ubusa kumurusha impointre ibyo byo nibyo biriho n'umuntu wese ubireba nta muntu akugira ngo agize neza kujya kumubwira hari n'igihe mbabara reka nkubwire ejo bundi hari famiye yari iri kuri social media nayo noneho we n'umupapa n'abana be abakubikurikirana habanje umupapa abana baranyanze n'umugore yarabanyangishije nta wungera imbere kubera ibimpfuye gutya nano ngo afite abana niba ari batanu niba ari batandatu ababizi ubwo barahita babyumva nkajya mbyumva umwakumva parti y'umupapa undi akavuga ariko uri umugabo we abana hamwanga guhera ku wa mbere akagera ku wa gatandatu ubu bwo n'ishyashya urumva baterana amagambo kwa kundi buri wese agenda ashyiraho komenti numvaga njyewe buri wese yabikunze ariko habamo ereri umukobwa w'imfura aza kumusubiza noneho biba ikiganiro buri wese noneho urumva ufite ibya hano n'ibya hano noneho biba bibi kurushaho ariko iyo umuntu yaje akazana ibitazanwa buri muntu amujajinga akurikije bya bindi bivuga ngo iki ushaka kwibwira ngo uje kwanika umuntu ntibishoboka ni byiza n'iby'agaciro umuntu mwabyaranye umuntu mwakundanye mukagirana amabanga kuyagumana mu gihe wayamenye nturi imfura eko hari ikintu kijyanye no gutandukana kw'abashakanye divorce ibintu hari umusanzu mubi cyangwa se ingaruka mbi hari effect byagira mu kongera gatanya kuko akenshi umuntu yibaza niba uriya mugabo biramutse bibaye mutaratandukana mu mategeko yakongera kuba proudi yuko mugumana mu by'ukuri ubundi iri iba ari divorce ubwayo tuvuze ngo uracyabana n'umugabo ukaza kwanika nka biriya bintu bingana kuri abantu bose nituvuga ngo kwanika buri wese umunyarwanda uri kumva iki ururimi nyine ari kumva ibyo turi kuvuga ubwabyo ni divorce bivuze ngo umugabo yashinyirije mukagumana haba hari bombi zaturikamo byaba ari bibi kurushaho nibaza ko umuntu uza kubivuga ibimubakiri na kumwe mu nzu agenda ahubwo ubwo ava kuri YouTube channel igihe basohoreye ikiganiro ngira ngo ahita kata komeza nibyo nari nakubwiye ngo ni ugutanga abagabo kavuga uti reka nsige mbitwitse hano bamenye ibyo mpunze nibumve ejo ko nagiye bamenye uko bigenze agahurira akagenda sinumva ko babana mu nzu ahubwo ikindi dufitemo abagore aza gutya akavuga ngo narahunze kubera gutya na gutya umugabo yankoreraga ibi n'ukuri kumureba njye nabanye n'umugore mu nzu arambyutsa mu nzana saa munani z'ijoro ngo egerayo ngo umugore aryame ibintu nk'ibyo akabivuga yarangiza akaza kwereka tumeze neza meze neza nariyubatse amafaranga ntituzi aho yayavanye ntituzi nta kintu akwereka akora gitumye abaho neza
urumva babandi bacu dufite babagore n'abana babakobwa bato bataragira iyo maturite ku buryo ashora kwanaliza ibyo binavugitse se uyu mugore agarutse imbere ya kamera avuze ko yashenye urugo nta kintu afite akora ari kunyerekana ngo abayeho neza kuko yatandukanye no mugabo wari imungu mu buzima bwe n'icyakora urumva ari ko inspiring undi muntu kandi mu binyo mutazi byari byo kuburyo naho ndashaka guhita avuga ati uyu nguye nawe twari tubanye gutya wenda arakiri kureba uburyo bana banakemura ibyo bibazo ngo bakomeze babane ari kumwereka ko hari ubundi kuko kuza hano tewe ino kanzu ntuzaho nayivanye ino ruja refre ntuzi ko mvuye kuyambarira hariya nshobora kuza hariya nkanagenda nkakodesha ikanzu yabingaye kuko nje gutwika urumva none aba mama hari ukuntu bashyiramo n'ibintu by'amasiperi n'amabaze koko yakwicara ukabona n'umugore koko kuryo nawe mureba ati mureba ukomeze iyi niko bavuga turabona namba yangahe kandi birashoboka kuri kutubeshya ari kuri inspiringa umwana cyangwa undi mugore udafite maturité yo gukora iyo analyse ingana gutyo umva rero no muri ubwo buryo bwo kongera divorce aho kugira ngo urugo rwo rwari rumeze gutyo rushyira imbaraga mu kwiyunga ahubwo ari kwenda kumwereka ko ikanaka batatu bane batanu nabo bahise babatubu bameze neza cyane hari ukuntu mutuzanira ngo afi cyangwa na before bakazana n'amafoto reba ukuntu nari meze nenda kagupfa ariko reba ukuntu meze ntituzi kubayeho ntituzi aho uri kubivana ntitubizi ko ari ibyawe ntitubizi ntitubizi rero ibyo byo ni ibintu bifite impact gutyo bishobora kwinspiringa abantu mu nzira mbi cyane gutyo twigeze gukomoza ku bintu bijyanye n'uburinganire n'ubwuzuzanye ikintu ntekereza ko nta muntu ufite mu mutwe hazima utekereza neza wakirwanya umuntu umva yuko bitari bikwiye ko barwanya yuko umwana w'umuhungu yajya kwiga umukobwa agasigara kandi bo mara abana ibintu byari bijyanye n'uko umwana w'umukobwa yimwe uburenganzira ku mutungo w'iwabo kandi bavukana ibintu bijyanye n'uburenganzira nk'uko twavuga gutanga ibitekerezo ku ngingo runaka kugira uruhare mu nzego z'ubuyobozi n'ibindi ariko noneho ikitavugwa hari umwe ni interpretation cyangwa se implementation ese bwa buringanire na bwa bwuzanye bushyirwa mu bikorwa gute iki kintu ukibona gutukana ingaruka hanze ahabyifashe gute kubera ko hari aho usanga nyine abagabo bamwe bakubwira bati ubu ntitukivuga mbo iki kintu nkireba mu bice nka bibiri reka mvuge bibiri mvuge icy'abagabo mvuge wenda n'icy'abagore hanyuma harimo n'inzego hari ukuntu ibintu by'uburinganire byagiye byigishwa ugasanga biri ku rwego ruri hejuru ndavuga abantu bafite wenda level of understanding ubushobozi bwo kuba bakumva ibintu bakanabisobanukirwa buri hejuru ku buryo bitamanutse cyane ku buryo umuntu ufite ubushobozi bwo kumva capacity intellectuelle wenda nkeya bimworohera kubyumva akumva gusa n'uburinganire ari kubyumva ngo nibavuze uburinganire ni ukwicara hano nanjye nkicara hano gutyo akumva ntibiri kuhura neza nibyo bya bindi harimo ababyumvishe nabi nyine badafite ubushobozi bwo kubisobanukirwa nyine ibyo uvuga interpretation yacyo avuga iti niba bivuze akenshi ko biba biri no mu ndimi z'inyamahanga biba biri mu cyongereza ibyinshi kwanze igifaransa ni igice kamvuga icyongereza ku byinshi mu Rwanda tubikoresha mu cyongereza pe ugasanga kugira ngo ubyinterprete nta n'ijambo neza nyirizina ushobora kubona umuntu abisobanurira undi ugasanga byagumye aho nibwo ujya kumva ngo ngo nose ko ari abahungu babiri ngo abandi ngo abakobwa babiri harabura abakobwa babiri ngo ko mwazanye abahungu batanu se ku mukobwa umwe akumva gusa nibyo kuba hari n'undi adahari noneho bituma abagore bamwe badafite ubwo bushobozi bahita bumva ati badusimbukije bya bindi twitaga kuko twari tuzi twese twakuze tuzi ko umugabo ni umutware w'urugo ugahita wumva ati nanjye nabaye umutware w'urugo ubu ngubu itegeko rivuga ko uwariwe wese yaba ufite ubushobozi ufite kandi koko nibyo ngenda byemera kuko hari abantu njye nabonye bashoboraga kuba abatware na kera na kare ari umugore ugasanga ibyo byitwa ko waba utwaye bitwarwa n'umugore nyine ibyo nyine nta kibazo ariko rero harimo utumva nyine ikintu yumvishe gusa kuryo wamubaze si uri umutware ukora iki utwara iki ukora iki ushoboye icyo ugize iki ntacyo niko bavuze ibyo bintu umuyobozi wacu perezida wacu yarabivuze bikarangirira aho bajya kuri iyo nguni
ariko Theo hari nabagabo bari kuyindi ngune baje kudusuzuguza abagore ntashaka no kumva n'ikintu na gito n'ubusobanuro nabuki ahubwo ayisajya kuri côté défensif e badushujuguza abagore gute kuryo mina mumbaza babashujugure ndekandekera shandekandekera abagore babadushujuguje babade nawe nta kina zina kimwe uretse gufata umutwe akawufunga gusa kubazanye abagore kubasuzuguza rero icyo numva kinini nuko ibintu bikeneye gukomezwa kwigishwa ariko ku rwego duhere ku rwego rwacu kuko umuntu ufite ubushobozi bwo kumva level iri hejuru nibyo hasi yabyumva ariko ufite iyo hasi ntiyakumva ibyo hejuru rero bimanutse bikajya ku rwego rwo hasi bikigishwa ku rwego rwo guhera mu rugo nibyo uvuga ukamenya ko bihera ku mwana w'umukobwa n'umwana w'umuhungu bakabikurana bakabizamura bikigishwa ababyeyi neza nushaka ntuburi kwigisha umugore kuringanira n'umugabo we nubihera kukwigisha umwana wawe mutoya ngo umuringanize n'umuhungu ugenda wumviraho yukanganya uburenganzira bungana n'ubwa mushikiwe nawe wumviraho nk'umugabo wumviraho n'umugore wumviraho ko mushaka kwicara mu rugo muri kubwira abana ariko wabwira umukobwa na nyina kumviraho wanabwira n'umuhungu na sakumviraho none bikazamuka bitari nko guhangana nicyo kintu gishoboka bigahera mu rugo neza ubundi tukabijyana na gutyo bizumvikana ubundi niyo misunderstanding yabaye ubundi uburenganzira bugendana n'inshingano ni nayo mpamvu urugero nko mu rugo umwana nakubwira ngo papa imodoka yawe usabe mwangije ni imodoka yacu akamenya ko yacu nge nande ni yanjye na mama namwe bawe na wa muvandimwe wawe wundi na wa wundi binatuma no mukubungabunga bya bindi by'urugo yumva kari ibyo cyane kandi nawe babyiyumviyemo nk'umugabo byumvise n'umugore abyumvise mwese mukumviraho bikaba ubwoba n'ubwo ni ujya kuri vora n'ubwo akenshi ngendamo ariko buriya turayifatanyije nge nawe n'abandi muvindi mwe na mama gutyo akabyumva cyane rwose hari aho unabikora ukumva umwana aravuranye ati eh hanyuma se tantine we kumwibagiwe kubera ko yamaze kwiyumvamo ya fansi ari umuryango wose uti natwe twese cyane ko nawe mama umutwara nyine uti twese nawe ariwe hanyuma mu gusoza ikiganiro uyu ndashaka ko haba wenda no kugira abantu inama ingaruka turi kuvuga akenshi zigera mu muryango tugarutse kuri kimwe cy'abagore bashyira hanze cyangwa se bambikusa biyambika ubusa bakanambika ubusa imiryango yabo ingaruka turi kureba kenshi nizakukanya izigihe kirekire z'uyu muryango wacu mu myaka iri imbere ibintu bizagira izihe ngaruka mu myaka izaza muri kwa kwigisha abantu njya mbwira abantu tukabibutsa cyane ko ibintu byagiye kuri internet bitajya bivaho biba biriho narinde mbabwira hari umuntu yumva ashaka no kuza gutya nkaza Theo si ibyo bintu bisi wenda ukanamubera imfuruka bisiba birashoboka ariko babandi harimo abandi banyabwenge ajya ndakabikuzanira biba bihari biba bihari bihari uvuze ibyo bintu utanibuka kandi kantu urabona kubisiba k'umunyamakuru mwabyumvikanaho iyo umuntu abonye ibintu bikomeye kuri internet biri breaking ibintu nyine bidasanzwe maze kumenya abantu benshi atajya bireba ngo abirangize atarabanza kubidawunilodinga ahita avuga ngo kamaze dawunilodinge ntawamenya ejo bitanavaho nkabibura ibiganiro byinshi nzi byagiye bisibwa wahita gusanga abantu benshi babifite biba bihari rwose biba bihari niyo mpamvu navuze ni bwa bumenya abantu bakomeza kumva kandi uriya muntu ntanabisiba wowe ntunabisibisha ejo akaba akabyiye apulodingira ahandi ntuzamurenganye kuko niwe rukize hanze wamurenga ute ko ababifite ari nawe wabyizaniye nibyo rero aba bantu bacu abenshi ntibabizi ashobora kukireba kuko nk'ikiganiro cyabaye nk'umwaka utaha ushize kuri ku kwezi tv hari umuntu udafite ubushobozi bwo kongera ngo akishake akibone yajyaho akagira ngo gusa ngo cyagiye cyarangiye nibyo njyane nakubye mushaka kuvugana akamenya ngo ni Theo unavuga ngo reka twari turi babiri wenda ni kuri akagira ngo ni akantu gatoya ni ikintu kinini cyane uba ukoze ubuzima bwawe bwose waba uriho waba utariho n'uza gukomokaho wese kiba gihari icyo rero abantu babanze bakimenye babanze bakimenye uza kuvuga atekereza inshuro karindwa undi abanza azunguza ururimi karindwa arya mbere yuko agira icyo avuga iyo niyo nama ya mbere amenye ngo ntanze amakuru
ahoraho iteka ryose igihe cyari cyo cyose umwe azabishaka bizaza unshora kuzana mu rugo wenda hace ni imyaka 20 byararangiye ntaza nkano ngasanga eh wa muntu uyu ndamuzi mfite ibiki bye akazana atya akabishyiraho ngaho icyo bakimenye ikindi ntago umuntu aba wewe nyine ntago umuntu ari uwe kugitiki mufite abandi bantu babakomokaho badushamikiyeho benshi cyane basi niba wowe wumva wagize depression tetereza abandi bantu bose ugiye kushyiraho icyo kintu ubatekereza uvuge ati si njyewe njyenyine niba nta n'abantu ufite wabyatekereza ababyeyi niba nta nabo tekereza abavandimwe niba nta nabo tekereza ibindi byose bigushamikiyeho bigukikije ubifate ubishyiraho ngaho hanyuma ikindi gihari niba ibyo muvuga koko utekereza ko urushye urembye ushaka kubwira shaka abantu shaka abantu ibyo ni ibintu bisanzwe shaka uwizerwa umuntu wizerwa ushobora kugutega amatwi umubwira uraruhuka uraruhuka hanyuma ikindi cyo gusaba niba ukennye niba uzi ko kuri social media hari uburyo abantu bajya bafasha abantu saba neza wowe ukatubwira ngo ndarembye sindya mfite ibibazo nyine narakoze wenda maze nk'amezi atatu nta kiraka mbonye ndi mu nzu y'inkodeshanyo byaranze ntibifatisha twaguha birababaje kumva kutariye birababaje ntago bigomba kumva ko bibabaje ari uko papa wawe yagusambanyije akurongoye uri umwana nta kintu bifasha umuntu kuguha ahubwo aho umupapa arahita abishyira mu bwenge avuga ati pumba afite ari nk'icyana cyanjye nanakirasa bishoboka ariko umuntu uje ukavuga uti mwabantu umwe n'ukuri ndakene nta buzima byaranze ndwaye wendi indwara n'iyi ndi njyenyine birababaje ibyo uwaguha yaguha kandi akaguha neza yumva ko uri umuntu ubabaye cyangwa akakugira n'inama akakubwira ati kora iki cyangwa afite akazi ashobora kukaguha wiza kuguta ibitabapfaho ngaho rwose rero numva ari izo nama nagira abantu ari ugusaba ari uburyo wasaba neza kandi ukomeza kuba umuntu ikindi hari ibyo mwavuga niyumva kandi ntacyo wavuga wiza kuri kamera niwumva nta kintu kizima wavuga njya mbwira abantu twigishe guteka tubwire nka kano kantu tewo hari abantu bakora nk'utuntu nka tuntu n'urugero uje ukambwira ngo nkura tuno tuntu utu tuntu ushobora kugakora gutyo ukimarketinga yego harimo bamwe bataguhereza kamera kuko yumva bitari buduhuruze ntabwo bitwika ariko nibura wowe ubanze witekereze wa muntu agiye gutwika yego nawe uri kwitwika noneho kuko ushobora no kuryama n'usinze zira comment haba comment ushobora gusoma ukavuga uti ndapfuye rero wa bantu bari kwitera depression itabaho rero hari uburyo bwiza imbuga nkoranyambaga tuzikoresha tugakora ibyo dukora tukigaragaza ibyo tugomba kugaragaza mukanya wavuze ibintu byo kuvuga ngo hano turi babiri hari gihe n'abantu bari babiri bakundana bizerana bumva umwe ari ubuzima bw'undi bakajya mu cyumba bakaryamana abantu banyumve neza ko uretse ubujiji ubundi mibonano mpuzabitsina ni igikorwa gisanzwe mu buzima ahubwo hatangira kwibazwa ibibazo bivuze ngo byageze he byamenywe nande n'iki umwe ibintu na ribu nahoze nganira n'umuvugizi bari mu minsi ishize ahagaragaza ko bafite ibirego byinshi by'abantu ni icyaha cy'abantu bashyira abandi bakangisha abandi gushyira hanze amashusho y'ubwambure bwabo cyangwa se amashusho yabo bari gukora imibonano mpuzabitsina akenshi ayo mashusho ashyirwa hanze cyangwa se afatwa n'abantu babizi rimwe na rimwe bakanayitangira akubwira yuko ishusho wanyoherereje se akavideo shanda gukumbuye ndebe wambaye ubusa ukayimpa kumva ko ufite icyizere umuntu murakundana ashobora no kuba ari umugabo wawe ubigusabye cyangwa se n'umugore wawe ubigusabye ariko kandi iyo si ukwiremye ntawe umenya uko ejo bizagenda wa muntu mwakundanaga hari igihe birangira ari uri kuguhiga cyangwa wowe uri kumuhiga ibintu byahindutse ukazisanga rero y'amashusho yawe yagiye hanze ukazisanga amashusho mwafashe mwumva muri kwinjoyinga mwumva uyamuhawe ugira ngo umushyire muri mudu runaka ari ibyishimo ntutekereze ku ngaruka zayo iri koranabuhanga ryo abantu bajya bemera ko rishobora kuzabashyira hanze mu gihe runaka nk'uko wabivuze nyine ibintu
by'ikoranabuhanga biba bishobora kumara igihe kirekire utazi uko kingana. Iki cyo urakivuga hwiki? Akenshi ngiye mbona n'amashuri y'ubwambure ni gake biba ku bagabo, akenshi bafata y'abagore. Akenshi usanga bafata abagore kurenza uko bafata abagabo. Nuko icyo cyo turahera kuko abagabo nimwe mukunda kubaza ubwambure. Umugore ni gato aho byango ngumbuye ubwambure bwawe bunyereke percentage ni ntoya niko mbyibaza ibyo ari byo byose bigatuma rero kuko ari mwe mu busaba bitujyaho twebwe tubutanga eh numva abagabo ni mwe akenshi mu bikora ariko ubwo nyine nkahita numva uko guhitura ni bya bindi uvuga abantu yo bari mu rukundo hari giye badatekereza ngo ejo bishobora kugenda gutya eh havuta ibi bintu ntibishobora kuzabaho rwose uretse nibyo byo koherezana inbox urabize hari nabaza ari couple mu mbere ya kamera gutya bagasomana turakundana bitabaho ejo bundi bakangana bagashwana bakaguraho banyura kuko baje kwerekana ko batabaho ariko bikanga rero urumva hari nka couple imwenzi yari marié hanyuma pamaze urumva umukobwa arumwe ikse byariye kandi maze nk'imyaka nk'itandatu barabizanye undi arambwira atari kongeye ati no twararaje tumbwire nkwereka amafoto so urumva umugabo ibyo mu byo amubwiye ntabwo ibyo birimo ntabwo amubwiye ngo arumuntu hagize buryo dufite n'amashusho undi ati twara turi kumwe nimugoroba kubera ko banambaye ubusa hejuru ntabwo urumva ngo ishati ntayigira ntayo yambaye aramwereka ati reba ti no twari turi kumwe nimugoroba none urimo uravuga ngo iki umusore atarigeze abitekereza ko ibyo ni bikina hari urumva rero nyine nibyo bya bindi ariko abantu nyine nibyo bya ni twavuga nibura niwumva wishimye ntuheze ku buryo ubwenge bwose butakara ngo wibagirwe nibyo ndi tunavuga niba unarakaye ubabaye wiheza nabwo kuko ejo hazaba handi ntufata umwanzuro ushobora kuvuga uti urumva baravuga ngo iyo wishimye ugaheza urabizi iyo umuntu ari mu rukundo ukuntu biba bimeze wifata imyanzuro nk'iyo ngiyo uzishobora gukora icyo kintu ukazakicuza imyaka yawe yose iteka n'iteka abantu benshi ntitwari tubizi urumva ntitwanabitekereza ngo kwa kundi ushaka kubimweza mu telefone ukajya ngo ndabisibye ngo nabisibye arano hajyaho ngo delete for all ukagira ngo nta kintu deleteze my dear bya bintu biraho ngaho rero urumva ni bwa bumenyi abantu tugomba kugenda tumenya aba bantu bafite ubumenyi kuri izi mvuga nkoranyambaga bakaza bakabitwigisha tukabimenya akaduha ingero zifatika kuko ntabyo tuzi turaza kubyituraho gutya ngo waje imbere ya kamera ngo watinyutse uje gutinyukira imbere ya kamera ko ntabwo uzi ibyo ari byo rero urumva dukeneye kumenya tukiga tukamenya ariko ni nabyo nari ndiho mvuga amaburaburizo urumva njye na Theo twarakundanye isi yose ikabimenya tugakora n'ibyo bintu umuntu wenda yazangayira ko najyanywe n'amarangamutima yanjye ariko still ni Theo bagaye uzanye amashusho yanjye twarakundanaga yego ni bibi amaburaburizo ni bibi ariko bitandukanye nanjye njyewe uyu Theo uri kumashusho najya hanze uwashyize bataba bamureba kuko hari abayareba batandatu bazi mwembi batamenye uwayashyize hanze ariko uyu yarimo we baramumenya nujya muri gare ugiye gutega gati dore ni hani wahunze ahako ntibazi uwayashyize ariko nibyo nari ndemvuga iyo bagiye kuyashyiraho tuvuge ngo arafata akavuga uti murebe wa mugore wenda wabaye ministre n'urugero yari umusambanyi igihari umuntu arahita yumva ko ari undi muntu wabigushyiriyeyo si byo se ntabwo bamuzi ariko n'undi muntu nicyo ndi gushaka kuvuga ariko undi muntu ntabwo warenganye umuntu utazi nyine no icyo ndi gushaka kuvuga ntabwo bya blamingwa no kuza njye nicaye hano ngo ndi kubereka ukuntu nari umusambanyi nicyo ndi gushaka kuvuga ubwo ndi kugarukira guhuza na ya topic twavugagaho uburyo abagore baza kuvuga ibitavugwa amaburaburizo nubwo nyuma byazaza twakumva ari nuza yawe kandi wenda dushaka kuvuga yo disi nyine buriya niko yari ameze ariko kurusha wowe uza guhagarara ugafata telefone reka mpamagarire papa wanjye numva ukuntu yandongoraga d'umwana my dear uri kuvuga se uri kuvuga iki papa ntiwandongoraga ibintu iyo wababwira niba ikiganiro utaragikurikiye ahantu cyanyuze rwose ntabwo umwana w'umukobwa ahamagara se kuri kamera avuga ukuntu yamusambanye agakiri umwana urumva rero harimo ibintu nk'ibyo utamenya ibyo ari byo bibi cyane ariko kwa ayo mashusho yo nujya kuyohereza sheri wawe ujye unatekereza ko telefone
Raimut kwa tarimo password. Ego mana sasa. Oya na garibi nope. Nibura rekambajiri na amari pitani nziza. Nibura mwakora ibyo mukora live ariko ntimwoherezanye. Mugakora ibyo muhonda nubwo hari nibindi nibyo nabyo birahari byose. Tuvuge te ushora kujya hanze umugore akagukumbura kandi umugore wawe ukajya gukora amadusha aho ngaho uri kumureba wenda n'urugero amabura burizo wenda yego kuko birashoboka urukundo ari n'ukuntu rudukontrolling ariko wifata ngo ndi kumwereka ngo kizari akamera ndica yano nagize nya ndakoherereje ubizi bigiye he telefone ntuzahuri ntuzuri wifate barayiziba inshuri jana nibyo byose rero ibintu by'imbuga nkoranyambaga n'ukuri ni byiza ariko risque ni nyinshi cyane reka ngushime rero bakurikiye iki kiganiro ngira ngo uyu hari izindi ngingo nyinshi tuzagenda tuganira mu minsi iri imbere ni ushaka gukurikira ibiganiro byo rareba muri search wandike ubumwe news tv nabaza mumbwira nti ubwenge uzi n'ukuntu duhi ibiganiro bike ya rwose wisubireho namwe ndabubaregeye murabona kazi kuganira kandi afite ibintu byinshi yakungura abantu ariko ubusanzwe si umunebwe ariko kuri ubumwe news tv sinzi impamvu babishyiramo ibintu cyo kugenda gakeye rero reka gusondeka abantu nibaze baze nabo tubane so reka runashimire mu kazayire yuyu ku mwanya we ndetse n'ibitekerezo yadusangije ngira ngo hari benshi byagiriye akamaro hari benshi byafashije wasanga hari umuntu kuzajya gutanga ikiganiro ejo asobanura uburyo umugore umugabo yamuciye inyuma nyuma y'icyumweru bakoze ubukwe ndetse akanavuga agenda ashyiramo umunyu uko byagendaga mu rugo n'ibyo yamukoreraga n'aba yamucyuriragaho akababuza atari ku bundi bamugani uriya mukobwa wanjye uriya mwana wanjye ninze ntuma ageraho yiyahura kubera ibyo bazamubwira kwishyura mbwira ngo dore nyoko ibyo yakoze ubundi wabireka burya kenshi hari igihe ibintu nk'ibi tubikora hari impamvu rwose hari umuntu ugiye kurokora iyo wakoze rero wakoze cyane nawe Theo reka ari wowe ndetse n'abadukurikiye mwese mbifurize kugira ibihe byiza no kugerwa na gahunda zose murimo ibiganiro bya Kwezi TV byo mu ngingo zitandukanye nakagaruka naho ubutaha wari uzi ko Feza Market ari igisubizo mu kugufasha muri serivisi z'ubwikorezi buva cyangwa bujya hirya no hino ku isi nko mu Bushinwa Amerika Dubai Dar es Salaam Mombasa ndetse n'ahandi ku isi muri Feza Market tugufasha kujyana cyangwa kuvana ibintu byawe hirya no hino ku isi akarusho kandi izo serivisi uzibona nk'uwibereyeyo kuko dufite abakozi hirya no hino ku isi bagufasha mu kubona serivisi byoroshye ikindi kandi nuko muri Feza Market tugufasha guhahira ari hose ku isi mu buryo bworoshye kandi icyo waguze tukakigugereza iwawe ukikanwa duhamagara kuri nimero 0788313317 cyangwa udusura aho dukorera imbere ya Stade Amahoro tugufashe waba ufite inzozi zo kwihugura mu by'indimi n'ikoranabuhanga mu Bufaransa cyangwa kuminuriza muri Canada ubu wazikabya hamwe na Kirabove France kuko babikugiramo kugeza bitunganye Kirabove France kandi ifasha abifuza gutumiza ibintu bigezweho i Burayi ikaba n'igisubizo kubifuza kurangura ibicuruzwa byuje ubuziranenge n'abatsindiye amasoko bifuza ibikoresho bizatuma bahacana umucyo ku bindi bisobanuro wabakurikira ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresi ubona kuri ekara yawe